Nagarutse, nongeye nagarutse. Ubu noneho gahunda noneho ni fire. Video hanze ubu ngubu, aka kanya tuvugana. Dore video ngizi igeze ku rubuga, ngizi. Njyewe narababwiye ni ibi bintu, uyu mwaka dutangiye wa 2025 ni umwaka ugiye kugira amezi menshi cyane, menshi, menshi, menshi. Uretse wumve umukobwa hano, uretse wumve, uretse wumve. Mwa bahungu mwe, mugerageze mukora ko mushoboye, mukora uwo mushoboye, mukora uko imbaraga zanyu zingana, naho ubundi ibintu ntimuzabishobora. Ndababwiza ukuri, ugasanga umuhungu, singiye kubivuga mu mazina yabyo, si muri abana. Niba umukobwa agera ku rwego rwo gufata icupa, agafata icupa akariseseka hariya hasi mu myanya ndangagitsina, uko icupa ringana, wowe urinde wo kumwemeza? Wowe urinde wo kwemeza uriya mukobwa? Ubushize mwumvishe inkuru y'umwana w'umusore waguye hejuru y'umukobwa. Ndababwiye ngo nimudakora uwo mushoboye muzapfa. Mujye mukora ko mushoboye, mukore uwo mushoboye, nimwumva munaniwe murekeraho, kuko n'ubundi iyi generation abakobwa dufite ni urucabana, ni urundi rwego, wagira ngo harimo na nyabingi. Ngaho nibereye, kandi ubwo ndababwiye, abumva bumve, abatumva, ibintu byageze ku rwego rw'icupa. None wowe urinde wo kwemeza umukobwa? Mwabahungu mwereka, babwize ukuri rero.